cyambere ku muntu wese ukiri muto uri gutangira ibintu wibaka ubuzima ni ugukoresha imbaraga nje mbasuze nje mbifurize kugubgaho neza ho muri hose rera bari mu Rwanda n'abari hanze yarwo no musore turi kumwitwa Benjamin Gicumbi numwe no mugabo nari nkozi bara no mugabo turi kumwe yitwa Benjamin Gicumbi numwe mu banyamakuru ba sport maze kubona inshuro nyinshi basinya amasezerano atandukanye Gicumbi meze neza emiwe maze iminsi usinya amasezerano ni umugisha w'Imana uyu munsi nagize amahirwe yo kumenya ko wasinye na Rebo 5 ni good nanabyishimiye cyane ako ino contract ivuga iki gihe iyi contract ivuga ko ubundi umwe mu bagomba ku ari brand ambassador cyangwa ndumwe mu bagomba kumenyekanisha Rebo 5 ku butaka bw'u Rwanda mu gihe navuga gihoraho kuko bambwiye ko bazanye amakontineri menshi ubu munsi azaba yashize n'amasezerano yanjye ashobora kuba yarangiye amasezerano y'igihe kingana n'amasezerano ni Rebo 5 ziri mu Rwanda zizaba zimaze kunyobwa zose. Bigan impact. Ni impact. Rebo 5 ikanyobwa. Uhemo. Ehi bayama. Nibona Rebo 5 za buri brand ambassador. Yego. Mugizaba igihari kigaragara ku isoko. Ngo nimbona Rebo 5 singumbona uyamamaza nzamenya ko wisha biri mu masezerano. Nisha amasezerano uzaba bwira uti ko wa muntu ari kwica amasezerano yanyu. Kaka nduku usanzwe ukunda. Sura karitse. Yararangiye. Icyo kunywa ni iki? Hanyuma bukanye ufite na match reka nyarutse bivuze iki kuri Gicumbi bivuze iki kuri Gicumbi umunyamakuru bushize twaganiriye ku rugendo rwawe jarike mukanya niwe nayo ngiye kuganiza ku kintu nk'icyo bushize twavuze ku rugendo rwe mu itangazamakuru imyaka uri mazemo bivuze iki kuri Gicumbi umunsi uri gusinya amasezerano y'impanga nk'aya ngaya navuga ko mbere na mbere aho isi igeze turi mu isi ya ikoranabuhanga riteye imbere ryagutse ryihuse rero ubu buryo bwo kwamamaza abantu bifashishije ama social media no buryo abantu benshi bakwiriye gushishikarira gukora kubera ko dufite abantu badukurikira harabo tuzi hari nabo tutazi numva nanjye biri mu nshingano zanjye ahubwo no kubabwira ibigezweho no kubibamenyesha kuko mbifata nk'aho umuntu nkurikira byibura usura Facebook usura Instagram usura Twitter yanjye azamenya Rebo 5 azamenya Rebo 5 kandi umuntu gashoboye azakanywe umuntu gashoboye azakanywe harya imyaka ibaye ngiye mwitangaza makuru gira turi 2 na kangahe 2021 imyaka ibaye 10 uririmo yego uvuga kabisa ntunzwe no kuvuga cyane rashimirwa remye imikino Okay, mu myaka 10 maze mwitangaza makuru n'urugendo rutari harabo mwatangiranye bacitse intege babivuyemo hari urundi rubyiruko rugenzerwe rwagiye mu bindi birakunda cy'abandi biranga nirihe somo wigiye mu myaka 10 maze mugiye gukunda ibyo umuntu akora kubikunda kano kazi dukora ni akazi nkuko dukunda kubivuga ni akazi gasaba gatuza iyo utabikunda ntushobora kubikora ngo birambemo ariko iyo ubikunda wumva ko buri gihe cyose ngiye nkura uramutse ntandukanyije na sekiteri y'imikino ibarizwamo imikino monde ya siporo hari igice kinini cy'ubuzima bwanjye waba wangije ibyo rero kubikunda kubikora kubiha umwanya kandi no guhora umuntu yifuza kwiga no kurushaho kubikora neza biri mu bintu navuga ngo biri bimfasha muri urwo rugendo iyo myaka ndifuza ko nazayigira myinshi kurenzaho kwa nta kindi kintu nashobora kitaruku ni ukuvuga ni ukuvuga uravuze uti ni ukubikunda reka koko nza kuganira nawe nifuzaga ko twinspiringa abakiri batoya cyangwa se barumuna bawe wamaze kuba umupapa redi muri umuntu wamuhuruhe urugero ni ryari ujya wicara ukavuga uti iki gihe nakabaye naracitse intege iyo bitaba kubikunda mu myaka muri 2014 2013 na 15 cyari igihe cy'akazi kagoye nkorera mu cyaro nkorera Gicumbi ariko aho narindi icyo gihe ndibuka nkorera Gicumbi abantu bagiye bamba hafi bumukungira inama akora gutya agira gutya itware gutya umunyamakuru mwiza yitwara gutya mu rugendo rwawe itware gutya byagiye bituma ndushaho kubibamo no kubikunda ariko ikintu cya mbere cyose gishingira ku kinyabupfura no kutajya kure y'amabwiriza y'umwuga abakiri bato rero icyo nabashi ikintu cya mbere ku muntu wese
ukiri muto uri gutangira ibintu wibaka ubuzima no gukoresha imbaraga ntiwiganda ntabwo uvuga ngo nzabikoresha ntusigana ni wowe ugomba kubikora ni wowe ugomba kubikora gukunda ibyo ukora kandi no gutegereza iyo wirukanse bajya bavuga ngo yihuse byari kiboze iyo wirukanse bishobora kurangira kibaye ikibazo ariko iyo ugenze buhoro etape par etape urubaka kandi bigakomera nahoze nibaza cyo ara hantu wageze kuri radio DC rero wakoze henshi akugeze kuri radio DC reka mperaho ngaho gicumba bagicumbi koko gicumba bagicumbi uramenyekana hari umuntu ushobora kwicaga gatekeza akavuga atari ko ashobora kuba harimo nakaboko ka Castar nk'umuntu wari wimaze igihe ashobora kuba harimo akaboko ka David bayingana harabandi benshi mwakoranaga ariko reka nibande kwabo babiri gukorana na Castar na bayingana byari bivuze iki kuri gicumba yari amahirwe adasanzwe nabonye nta nubwo navuga ngo ni Castar na David gusa ni timu yose nasanze kuri Radio 10 CDK Jarik Fwadi Kaishema nabandi bagiye baza bahansanga nka Rigoga nka Jire nka Jado Maxi nka Anta nabandi ni beza kuburyo iyo ubigiyeho biragufasha ariko by'umwihariko kuri David ndetse na Castar nabantu bagiye badukundisha umurimo nabantu twagiye dukura kenshi twifuza kuba nkabo no kwisanga uri hafi ye kandi mutabanye umutinya cyangwa se mutabanye akuri kure yagiye bitwongerera nyine izo mbaraga no gukora cyane nabwo abantu bingira kamaro ku rugendo rwanjye mu itangazamakuru wigeze wifuza kuba nka Castar cyangwa David unundi wese reka kuko kirya gihe naje kuri Radio DC icyo gihe umuntu wese avuga ngo ngezeyo ni igitangazamakuru cyifuzwa timu wifuza ku joininga kubw'amahirwe rero nari ngize nyangeramo mbageramo bambanira neza bambera abapapa beza bakuru banjye nanjye nshaka bugufi ndabubaha turakorana kandi mbigiraho byinshi wahoze uvuga uti gukunda ibyo ukora uyu munsi urimo urasinya amasezerano atandukanye wakubaza atari ku gicuba itiri itangazamakuru rikumariye iki mu myaka icumi urimazemo mu magambo make wamubwira iki ibintu bifatika n'umwana ashobora kuvuga ati yarabivuze mu magambo make sinzi kubivuga mu magambo make biragoye muri menshi nibyo ndumva twazasha ku mwanya tukabivuga muri menshi uwo ndi uyu munsi ukomeze ngiye kugira kuri njyewe mbikesha itangazamakuru ariko ikintu cya mbere gikomeye nakuyemo ni ukugira inshuti ni ukugira inshuti itangazamakuru ryatumye naguka cyane izo nshuti rero nizo zimbwiraho gahiye izo zimbwiraho diri ibonetse nazo zimbwira ngo bigenze gutya ni naho uhera abantu bakubera ikiraro inshuti kubera ikiraro emi mwahuya kugeza ku wundi n'undi nawe gutyo nawe mu bijyanye n'ibintu bifatika ubwo nibyo washakaga kumbaza simbayeho nabi ntukigenda kuri moto narabimenye ibyo ngibyo tuzashaka undi mwanya sinagenda no kuri moto niba muri aya masezerano ya buri munsi nta n'ugikomanga buri kwezi ngo kukwezi kugasanga ngo ureze igicuku kuko ntacyo umbwiye yarumva byose birashoboka nakubwiye ngo ibanga ryonyine gusa rishobora kukugeza kuri ibyo byose nibyo nkifuza nyine kugeraho harimo n'ibyo byo kuvuga ngo kudatega akamoto ndifuza kudagira nkomangira ndifuza ubwo buzima byose biva mu gukora kandi numva nzabigeraho reka ariko ikiruta byose hari nibanarikuyemo umuryango cyane ndi umupapa sinkigenda n'urupfu nta rufunguzo mfite ndakomanga bakankingurira kandi wabikuye nabikesha itangazamakuru niko kazi nkora niko kantunze ni umubyeyi itangazamakuru mubyeyi itangazamakuru ni umubyeyi gico tugiye kuvugisha ukuri kweruye buri munsi iyo hakinnye abiri ufana yigezwemo ufana izihe tujye mu Rwanda mfana Gicumbi Football Club hakiya mungu ikipe mfana itsindwa nkarira nkababara agahinda kakanyica ni Gicumbi Football Club sindyama sinsinzira ni ukuri kw'imana abajya bagutwerera APR APR FC barambeshya n'agafoto nabonye kari kuzenguruka ariko iriya foto hari muri tombora y'igikombe cy'amahoro iriya foto bayifotoye muri tombora y'igikombe cy'amahoro ko ndabyibuka kiriya gihe wari umukino nari ntomboye nazamuye APR mu gakangara ka mbere mu gakangara ka kabiri nkuramo Kiyovu
abaje kubyandikaho nyuma ngo nidatsinda reyo ngo sinzi kisuriya singe uriya ntabwo ari nge apeli barakubiza apeli nukumbeshyira cyo kimwe na reyo cyo kimwe na kivu nukumbese usinzi kunda nkunda gicumbi FC abizo zose bazi izose nibazireke nge nfana gicumbi football club hanze mu bwongereza mu bwongereza ziranjyohera zose ariko ngo ari scenario eh bo aseni yitsinzwe ndababara Chelsea yatsindwa nkumva gahinda karanyishe ijoro ryaho Manchester United yatsinzwe ryo no kurya simba ishobora buriya noneho simba nifuza ko Liverpool itsindwa kuko na makipe mbona nyine gutsindwa kwayo bibabaza abantu benshi nange ndi muri benshi bibabaza ariko ngo Rwanda ni mu mujyi ni huvuka oya bundi uzabe mu mujyi ariko ngo wenga yaraje ushaka kuvugira uti warakoze wenga oya Karone nuko ntamubonye ariko nashaka kumubwira bimwe mu byo yahemukiye mu Arsenal mu byo yagiye agira sinamubona marerezo ariko nabonye Clarisse yampaye nimero ye nzamuvugisha turi kugana ku musozo rero ako karakanyizemo kujya n'abantu bishime kubera ko bakozeho urwenya tugana ku musozo aka kazi wavuze gasaba gatuza gasaba ingufu burya kazi gasaba ingufu kagira n'imbogamizi ni ryari wagiye gushaka inkuru ikagukubita ko kukavuga uti inkuru yamvuye 2014 sinzi niba ntari buze kwitiranya imyaka hari igikorwa cya Airtel Rising Star Airtel itegura cyo kuzamura impano batumira former Arsenal captain captain wa Arsenal wabayeho witwa Tony Adams araza itangazamakuru icyo gihe twagiye kumutegereza I Kanombe ku kibuga cy'indege ahagera n'indege ya saa sita z'ijoro turi ku kibuga imbeho yatwishe I Kanombe wari ushinzwe itangazamakuru muri Airtel icyo gihe atubwira ko Tony Adams ananiwe adashaka kutuvugisha twaraye ijoro iryo joro dusa nkaho tutabyumvikanyemo ariko haje kubamo flexibility ya Tony Adams kwa kundi agisohoka mu kibuga cy'indege atubonye tumweretse ibikoresho by'itangazamakuru aho kugira ngo asange protocole ya Airtel aza asanga protocole y'itangazamakuru kugira ngo abavugisha umwe ni minute so icyo gihe ndumva ari imwe mu nkuru zanjegeje kuko yaje twanarakaye batubwiye ko tutari bumubone ari VIP cyane ari araraniwe ariko uburyo we yaje dusanga nk'abanyamakuru n'agaciro yaduhaye byarangiye twishimye ariko icyo gihe twari twavunitse hari inkuru wigeze korora uvuga uti wow iyi nkuru ndabumenye ego ni inkuru nigeze gukora ku baje genocide yakorewe abatutsi muri mata 94 na nagiye gushaka donc nakoze kuri Lyon Sport nkora no ku mukino wa volleyball muri rusange nari ngikorera igicumbi icyo gihe ndibuka ko nagiye ibutare Nyanza nshaka amakuru ya Lyon Sport mvugana nabo twa bakasmu ari ya muganda mure ndakomeza ngihuye njya gushaka amateka muri mukura mvugana na padiri mu padiri ufana mukura yitwa ukorera ngoma ntabwo nibuka izina rye tubare kuryibaje yego njya no muri kaminuza gushaka bitwa bakayiranga numvamo amazina menshi bambwira amateka iyo iri mu nkuru natunganyije nanjye numva ko vraiment hari ikintu nungutse mu buzima bwanjye imyaka 10 mu itangazamakuru uyu munsi turayisere watangiye 2011 okay turayiserebratinga mu ubu buryo ngo haye iminota itarenze ibiri kugira ngo mpite nkure ku rugende uvunagura urugendo rwe mu itangazamakuru kujya mu buri wese utana nakurikiye cya kiganiro cy'ubushize cyo wenda utarageza amahirwe yo kumenya urugendo rwa gicumbi unagurira iki swara zaritse nka rurambura natangiye itangazamakuru 2011 muri Amazing Grace 2011 yego nkorana ikiganiro na Tony Kabanda na Jean Pierre na Gisa Foster 2013 njya gukorera igicumbi kuri radishingi 2014 irangira 2015 2016 mu ntangiriro za ero ya 2016 nakomereje muri Radio 10 navuye muri Radio 10 2020 nkomereza muri B&B kugeza n'uyu munsi ni Imana ikindagiriye yego ngayo ngo uruciyemo pe kuva urya kugana n'umunyamakuru biraryo agicu wakoze cyane rero amahirwe masari imyaka 10 ushatse anagenera ubutumwa abakunzi bawe tugaselebratinga dukwiye no kuzana gacupa kanditseho 10 years ariko aracyari muto ya mwitangazamakuru ndacyafite byinshi byo gukora ndacyafite byinshi nifuza kugeraho ndasaba imana kugira ngo izabe imfashemo ndashaka kuba umunyamakuru mwiza kurusha uwo ndi wuyu ugeze no kuvuga ko
ndumva ni inzozi zanjye kuko mba mu mupira by'umwihariko ndumva ari inzozi zanjye ninzika bya bizaba ari amahirwe nyuma y'imyaka 10 nayo nkubwiye ubutumwa kugira utaza kubuvuga nsingira icyo ndenzaho ubushize tugananibutse kwambwiye ko wifuza ko hari igihe uzafite ikinyamakuru cyane ndacyabitekereza kandi ni inzozi numva nzakabya kuzagira nanjye abo ndeberera bazamuka bakora itangazamakuru sa nuri ku ruhembe rwabo mbereka ngo ukoze gutyo ukoze gutyo ukoze gutyo ari nge nyine donc numva na kuko sinzabireka icyo gihe ahubwo nzakomeza kuba hafi y'ibyo bintu nibaza ko buri muntu wese akunda kwikorera akunda kuba mu bintu bye ni inzozi mfite kandi imana ni ibifashamo cyambere n'ubuzima kuba umuntu ariho nicyo gishoro ngaho rero geruti ubutumwa kubakunzi ba utumwa n'ukwinywera Rebo 5 urumva iraboneka mu Rwanda hose mu Marika Stores mu Super Marché so tumwe Rebo 5 ntago bakora kadasembu eh nakada daza kuba bazana kadasembu yo bagiye iyi litiro